Birababaje kubona abavuga ko bemera Imana cyangwa ngo bayikorere ariko badashobora kwamagana ku mugaragaro akarengane kari muri iki gihugu. Niba utinya Imana koko nk'uko ubivuga, niba uvuga ko kwiba rubanda ari icyaha, gucura ikinyoma ari icyaha, kwica ari icyaha, ntushobore gutinyuka ngo uvuge ukuri, uvuge akarengane kari muri iki gihugu, nta mana yawe ububeshye ngo ntawe ukeza abami babiri. Reka duhaguruke turwanirire amahoro, twamagane ubukene, akarengane n'inzara, ihohoterwa biri muri iki gihugu. Niba igihano cyo kwica cyaravuyeho, kuki dukomeza kumva abantu bapfuye tutazi icyo bazize?